abo bantu ndimo kurondora bagomba gusaba imbabazi byo rwose byo umva umuntu witwa Sabe umuntu witwa Bruce Melody umuntu witwa DJ Brian umuntu witwa Jihadi umuntu witwa Rocky Samaze kuba batanu n'umuntu witwa Irene Yes nanjye mbasuhuza aho muherereye hose mu Rwanda no hanze yarwo. Yes aho muherereye hose mu Rwanda no hanze yarwo ndabasuhuza cyane bari mu mujyi wa Kigali no mu ntara zose zitandukanye z'u Rwanda mumeze mute. Nakomeje mbibabwira ko iyi ngiyi ariyo ndirimbo yubahiriza imijyi mikuru yombi mbavuga Kigali na Rusaka. Aha wakwibaza uti Weakness kuri Gasake TV show atuzaniye ibiki? Amakuru yizewe, amakuru agezeho, amakuru utari wumva handi hantu. Ni hano kuri Gasake TV show hamwe nanjye Weakness. Yes aha tukuzaniye amakuru ameze gute? Amakuru ateye ate? Aha tukuzaniye amakuru y'imva n'imvano ku mugabo bita Yago Pondatsi. Yago Pondatsi hano turibaza kuri Gasake TV show tuti akoresha iki? Nicyo uyu mugabo Yago Pondatsi akoresha? Nta mahirwe ye, n'abapfumu, n'abarozi, afite Imana. Ni biki Yago we? Aha Yago agufitiye abantu bagera kuri batanu banarenga aho yabwiye ati nimutansabe imbabazi murabona ibibazo wesha. Abo bantu yuko yabavuze ari batanu umwe tugenda tubona hari ibintu by'ibibazo ari guhura nabyo. Uyu Yago Pondatsi kuki ari Buganda? Ibi ni ibintu twakwibaza cyangwa se mwese mukomeza kwibaza. Yes muri iki kiganiro kandi turi kumwe niyo bita Serious Company. Yes iyi Serious Company ni ikigo kiherereye hano muri Zambia gishinzwe gushakira abantu amashopu, amazu yo gukodesha, amazu y'ubucuruzi. Waba uherereye muri Zambia ukaba ufite ikibazo cy'uko ufite ishopu iri ahantu utabasha gucuruza, ufite akatuntu cyangwa se ufite ibicuruzwa ariko abakiriya nimbarwa, ese uherereye muri Zambia ufite ibyo ukora ariko wabuze umukozi wizewe, urashaka inzu yo kubamo, urashaka inzu yo kugura, ikibanza cyo kugura, ibyo waba ukeneye cyose mu bijyanye kugura n'igurisha. Nimero ya Serious Company ni 0972 547189. Ndayisubiramo kandi ni 0972 547189 Serious Company. Cyangwa ukaduhamagara kuri iyi nimero ubona hano kuri ekara yawe. Ntuzicwe no kuba ufite gatunda ariko ukabura abakiriya. Ka Serious Company irabigufashamo neza cyane, nawe wirirwa utoba amakwaca. Uyu Yago Pondatsi uko yagiye avuga ati wowe Sabe, wowe Jihadi, wowe Rocky, DJ Brian, Bruce Melody, Sabino nimutanze imbabazi murahura n'ibibazo, muraza guhura n'ibibazo kubyikuramo bizabagora we. Ubu ngubu byahereye kuwa bita Jihadi batwerekaga pipike.
biraza bigaruka kuri Sabe asimbuka amaguru akonyoka avunika zona we. Biraza Bruce Melody biri kugenda bizamuka bitutumba ibyo ntago bimeze fresh. DJ Brian yakoze impanuka itari yoroshye ariko kubw'Imana yakinze akaboko. Brian ni muzima. DJ Brian yaravuye mu gitaramo ari mu modoka ari kumwe n'abandi bantu yikanga agiye kugonga muri bamwe bakora isuku mu muhanda, ashaka uburyo amukatira imodoka ibirinduka umuhanda. Imodoka yashenjaguritse ku buryo bukomeye cyane. Uyu Yago tumuzi neza nk'umunyamakuru tukamumenya nk'umuhanzi. Uyu Yago yagiriye abantu benshi neza, nanjye ndi umuhamya wabyo. Uyu Yago abo yagiye agirira neza nibo batamwituye y'ineza yabagiriye, bakavuga yuko ari umunywi w'ibitabi, umuti w'iki. Aravuga ati kanambuke njye Buganda ubundi mbakoremo akazi. Uyu mukobwa yageze i Buganda dutangira kubona Jihad yikinana mu buririsha. Byabaye saga nini cyane, biba bintu Jihad akavuga ati ngiye nkorera online cyokora nana mwara. Byavuyeho nk'uko yatanze urutonde, hakurikiraho uwo bita Sabe cyangwa se Papa Pipi. Uyu Papa Pipi Sabe ibyo ntago byagenze neza kuko Yago yaramubwiye ati nakugiriye neza kenshi ugomba kuza ukansaba imbabazi. Uyu Sabe arabyanga yigira igufa. Yago aramubwira ati ndaje nkukoremo akazi. Murabizi saga ya Sabe imaze iminsi zose Sabe asimbuka igipanga avuye mu buraya mu busambanyi. Uyu Sabe byabaye saga dore ko yafashe imodoka akambuka akajya i Buganda gushaka Yago ngo amusabe imbabazi. Deni ntago twigeze tubona Yago atangaza ati Sabe yansabye imbabazi, twumvikanye imbabazi nazimuhaye. Ibyo mbifitiye ubuhamya, mbifitiye amakuru kuko Sabe yajyanye n'uwo bita Chita, wa musore mu Rwanda w'inzobe. Sabe yaravuze ati muhungu kazungu nshuti yanjye twajyanye i Buganda nkajya gusaba uwo bita Yago Pondati imbabazi. Mwakwibaza muti izo mbabazi zavuyemo iki, byagenze? Yago yategetse uwo bita Sabe ati ugomba kugenda ukajya ku Isimbi TV ugakora ikiganiro unsaba imbabazi. Uyu Papa Pipi cyangwa se Isimbi TV Sabe Sabino yananiwe kubikora na n'ubu ngubu. Mwagiye mubona amakuru menshi bavuga bati tujaravuye ku Isimbi TV. Uyu Papa Pipi agiye kugaruka hano kuri channel ye, byaranze na n'ubu wapi barababeshye kugaruka. Birasabwa ngo amanze Sabe uwo bita Yago imbabazi. Uyu Papa Pipi nawe yarinangiye yanga gusaba imbabazi. Ewana sinzi ngo bizaherera ariko Isimbi TV turi kuyibura. Isimbi twakundaga abagore bararirira hesha. Abagore bararirira he ko Isimbi TV byayo bitameze neza kariho tubamenyereye bavuga kababaro kabo bakanarira. Si byarangira aho yaravuze ati Brian nutansaba imbabazi naguhaye inka. Uranga ubu umutwa w'umugore sinzi uko babyita, uranga wanga korora inka nyivunjamo amafaranga ndayaguhasha ariko unyituye nabi. Unyituye nabi ntabwo bizakugwa amahoro, uzabona ibibazo. Brian yakoze impanuka itari yoroshye. Brian mu bitaro imodoka ya Brian yabaye icyo bita ubushenjegeri. Hari abantu benshi nizeye i Kigali ubu bategereje kuyicuramo imbaburasha.
ubu bararekereje bati imodoka ya Brian ndayigura mu byuma bishaje nikoreremo imbabura. Ariko Brian turagukunda cyane, mwihangane mukobwa wacu, turakwemera, uri umuhanga mu byo ukora. Wakwibaza uti hasigaye Rocky ko nawe yamushize mu bazwa ati natanze imbabazi araza bibone. Rocky nawe ubwo witegura cyangwa saba imbabazi muhungu wanjye, ibintu byakaze. Dore ko Rocky twatangiye kubona ari gupostinga abantu banyara muri iri ntwari, yindi iri ntwari bashyizemo inzoga yabo cyangwa se icupa ryabo, ukibaza uti nawe ejo saje. Ayo ni amaposte twagiye duterera amazi tukabona kuri Rocky Kimomo yaje gupostinga umutipe ari mu kabari, ari kujya muri tuwarete anyara muri iri ntwari, iyindi iri ntwari afata icupa yari ari kunyweramo inzoga arirambikamo. Rocky yanditse kuri iyo poste amagambo akomeye avuga ati muri entertainment harimo uburozi bukomeye cyane, bivuze ngo ni ukuja ujya kunyara cyangwa se mu bwiherero ukajyana n'inzoga yawe. None se bantu banjye bakunzi ba Yago, ndabizi ko mumukunda muri benshi ba Big Energy. Uyu Yago njye ndibaza hano kuri Gasake TV show akoresha iki? Dore yuko hari amakuru turimo dutohoza hano kuri Gasake TV show bivuga ko Yago afite umurozi cyangwa umupfumu. Uyu Yago ngashobora kuba afite umupfumu bari gukorana hano muri Uganda, ari uri guteza ibibazo muri aba bantu bafitanye ibibazo na Yago. Ibi bintu byari byanze. Bakunzi ba Yago TV show, bakunzi ba Yago, bakunzi ba ini yesi. Bakunzi ba Yago, bakunzi ba Yago, turabizi muri benshi aho muherereye hose, ndabasuhuza cyane ba Big Energy. Ko bivugwa ko uyu muntu dufana twese dukunda aha mu Bugande ari gukorana n'abapfumu, ari gukorana n'abarozi, ari byo bintu bari guteza aba bantu bafitanye nawe ikibazo. Aha makuru turi kuyatohoza cyane hano kuri Gasake TV show. Mu minsi mikeya cyane umurozi cyangwa umupfumu wa Yago araboneka, kuko ndakeka ntago afite imana irutiye abandi ku buryo avuga ati wowe uzagira ibibazo bikaba koko.